ngo twerekeze amakuru yo mu ndayisi twihute cyane muri ekipe ya Mukura Victory Sport. Amakuru yo mu ndayisi kipe yo mu majyepfo ya Mukura Victory Sport abakinyira amaze kumenya barimo kurambagiza nabo bazasezerera umweyo umusore bita Mansun. Uyu numwe muri ba myugariro bagufi cyane muri ekipe ya Mukura Victory Sport. Uyu musore amakuru hari nyesha abantu bihuye nuko Mansur agomba guhabwa release letter. Umusore munyamanga bita Raki Emmanuel uyu nawe agomba gusezerwa muri ekipe ya Mukura Victory Sport. Umusore bita Bingwa umwe mu basore bakunda gusetsa abantu cyane. Bingwa nawe agomba kubisikana nibarwa yo kumwongera amasezerano. Hanyuma uwo bita Gary Duhaye Ndavye umurundi amakuru hari nuko atazongera amasezerano muri ekipe ya Mukura Victory Sport. Umuzamu bita Edouard agomba gutandukana n'ikipe bita Mukura Victory Sport. Muzamu wa gatatu umwana wihuye bati cyo gishoboka nuko uyu mwana bazamutiza. Uwo bita Tushime Eric Kongole ngo yigeze kubwira Mateso Jean de Dingo aramubwira ngo ariko ngo batoza b'abanyarwanda ngo kuki mugira imitima mibi. Eric Kongole nawe uruhame rw'abandi bakinnyi yabwiye Mateso Jean de Dingo aramubwira ngo kuki mugira imitima mibi abatoza b'abanyarwanda. Mateso Jean de Dingo aramubwira ngo mbwira ikindi nicyo cyonyine washakaga kuvuga kugira ngo umutima wawe uruhuke. Aramubwira ati coach nongere mbisubiremo kuki abatoza b'abanyarwanda mugira imitima mibi. Nabimenye nimugoroba ndumirwa amahinga bavuze ko umuntu bita Tushime Eric Kongole nawe baramurekura rwose bagomba kumurekura rwo makipe aritari yitoragurira. Uwo bita Uwihore Jean Paul bakunda kwita Kompa uyu nawe amakipe ari tayari imiryango irakinguye kuri Kompa. Abakinnyi bagomba kwinjira muri Mukura ahaho ni utinyira niho nageze ubwoba. Mutabira Rashid Kanyota naguye mukano navuze ntese Kanyota muri Musanze barajugunye mukurirakiri Kanyota Mutabira Rashid ngo niwe rutayizamu Mukura iryamiye amajanja kabisa. Ihuye rero tubari badufunga ubwo tubari twihuye badufu tubari na nyuma ya lockdown bazafunga yikojere muri etensere tensere basanga umuntu ni Kanyota yarahanyuze rimwe na rimwe akarara inyuma ya grillage buri munsi baravuga bati muramenye Mukura yo nguramubona mu bushobozi. Ndikumana Trezor umurundi wakinaga muri equipe muri mwe mu equipe hano Kigali. Yego Ndikumana Trezor umurundi wanyuze no mu equipe ya Magaju. Ndikumana Trezor baramushaka cyane muri equipe ya Mukura Mukura Victory Sport mwe mu mediateur beza cyane. Uwo bita Karema Eric umwe mu badefenseri b'abanyarwanda bato cyane babahanga umwana wakiraga muri equipe ya Espoir kwa Gatera Musa yanyuze no muri equipe ya Marine kwa Yves Rwasamanzi umwe mu apeti bafite detente cyane babahanga cyane. Hanyuma Jean Dudier ari we Shaurine umuzamu wa equipe ya Sunrise yamanutse uyu ni ugomba kubisikana na Edouard. Nta mwanga tumene titi wa equipe ya AS Kigali nawe baramushaka bagomba kurekura nta gindutse agomba kwerekeza ihuye mzee wa kazi baramushaka. Nova Bayama kapiteni wa equipe ya Rutsiro Rayon Sport bari mu biganiro ariko na Mukura Victory Sport bashaka Nova Bayama. Nova Bayama Nova twerekeze muri ekipe bita Kiyovu Sport urucaca Simba Biryani Isame Ipilau iyi ni imiceri abantu banyamijosi bafana Kiyovu kunda kwirira chatsi ewan chapati udushyimbo Teveri umuceri wabo n'ubundi ubusi cyatsi hari icyayi bakunda kwita ngo ni umusaza urakiza Tever niyo Tever akantu bita ngo ni umusaza Teven nagiye mu biryogo rimwe narayinyoye nari ngubanutse wa muntu. Ndayishimiye tsiyari imyugaro wa ekipe ya Marine ufite amasezerano ariko yamaze kumvikana na ekipe ya Kiyovu Sport ariko Marine ntishaka kumurekura. Rayon Sport yumvikanye n'uyu mwana bita Ndayishimiye tsiyari nawe nabo baramushaka ayo makipe ko yombi ariko Marine ifite uyu mwaka yego ariko ikibazo gihari cyo kwibaza Marine namurekura. Igisubizo kiri mu biganza bya Afande Richard nabo mufatikanyije kuyobora Marine. Uyu mwana murama amahirwe ajye kwishakira ubufu n'ibirayi cyangwa arajya gushaka ubufu n'ibirayi cyangwa muragumisha bamugumana ihu muramugumisha rubava komeza hembwe sentane ni ikibazo mwa muretse akaze kwihemberwa ubwatsi muri Kiyovu cyangwa murera. Ayo ni amakuru dufitiye fact tukura muri amakipe makuru. Maxime Sekamana Walcoti Maxime ntagihindutse nawe nuko ngo yari agomba gusinyira ikipe bita Kiyovu Sport. Dore ko Kiyovu Sport yakoze umweyo muri Kiyovu Sport ashaka gutiza umuntu bita Mugenzi Cedric bakunda gutazera Ramirez bakazana Maxime Sekamana ariko ibiganiro biracyaraho ntibirarangira. Sani Saha mambo inaweza badilika pale. Sani Saha va muri Lyon Sport aje muri Kiyovu. Musanze Football Club mu biganiro n'umutsore bita Maombi Jean Pierre washoje amasezerano muri ekipe ya Rutsiro. Mediateri, Vandrateri, Karibirateri
stabilizateur, interrupteur, prise, adaptateur, la longe, segima, flati, imvubu, ingona, ingwe. Interrupteur wa atari. Maombi kasel. Ntabwo nari nzi ko maombi burya afitanye isano. Nabonye ngo ni baba hanzi kazi babiri batoya cyane. Babiri uyu nguyu Dorcas na bari abana ndabemera. Dorcas na Festine. Nabonye ngo maombi ngo ari wabahuje na numuntu bahagarariye. Katureke kubijyamo ibyo abahanzi simbeze sinjya ashano kubijyamo. Ibyacano nawe ntabwo ubijyamo. Uramenye uramenye. Aho ni utinyire. Uramenye uramenye ko nakari gaciyomo. Maombi Jean Pierre mu bigano na Musanze. Karema Eric wa mudefenseri n'ubundi ekipe ya Mukura Shako muri Espoir. Yego. Mu bigano na ekipe ya Musanze. Haba Mahoro Vensa Mukura Shaka cyane byanarangiye ibiganiro. Ariko na Musanze yaramubwiye ngo buretse gusinye piyo ngiyo turagushaka. Undi bamwita Mutsinzi Claude. Messi wa ekipe ya Rutsiro kagasore kagufi cyane kagahanga kagasere. Kambara ni mbere. Mu bigano biremene na ekipe ya Musanze na Mukura mushaka. Hanyuma tukorekeza muri ekipe bita Rayon Sport. Rayon Sport ngikundira ikintu kimwe. Murera yabandi. Ngikundira ko iyo Rayon Sport yatsinze abantu bayifana. Nico kiza cyane. Nkayikundira ko Rayon Sport yatsinze. Habara ambiance nyine kubiga. Ariko nanone. Ariko ikibazo cya Rayon Sport ni kimwe. Iyo yivuze barakwataka. Utayivuga bakakwataka. Rayon Sport. Cyprien nawe kufana Rayon Sport. Bije bigenda gute? Ikiza gihari nanone nuko itsinzwe nanone bayigumaho ntibayiva oya we wijya kure iyo yivuze barakwataka barakwataka bakakwita umukomisiyoneri rimwe na rimwe ngo niwe watwaye muhajiri ya Kizimana utayivuga ngo ariko Rayon Sport ngo uyangira iki katikati itakuwaje itakuwaje twebwe kuri radio 10 na TV 10 dukunda makipe yose yo mu Rwanda ko ari 16 yose pe tugomba kuyamakuru furu mu kokonondo ahari meza ahari mabi witurebeya mu yindi shusho kuko nta kipe nimwe dufana na niyo duri hano gusupporting ibyiza bya leta tugomba kwivuga n'ibibi bya leta tugomba kubivuga ku isaha ine ndarikira bareyo amasaha 3 ni Simba Biryani muri re yego Mvuye kure Emery muri Rayon Sport bigano bigeze kure contrat irarangira mu kwezi kwa 11 ariko Rayon Sport amakuru ahari nuko we n'umuntu bita ndashimiye Jareke Bakame ni 50-50 ariko umuntu bita Emery yarababwiye ngo amafaranga ni nyabona ku meza sigaje amezi make bizashoboka cyane ati taska nayivamo nkagaruka mu Rwanda Haruna niyo zima Cesc Fabrica Sola agomba kwambara umwenda wa Brebla ubururu n'umweru ubururu n'umweru biganiro byaranarangiye Skol igomba kongera amafaranga ikava kuri miliyoni 40 akazamuka akagera hafi kuri miliyoni turi buze kugaruka ku isayine most valuable player Nzinga Ruvumbu RCA kumugoroba yihamagara umwe mu bayobozi ba ekipe Rayon Sport aramubwira ngo mushobora kumpa ibi ndaza kubyemera nibihe mu rukiko rw'imikino Michael Sarpongo yashyize baro hasi yatangiye guhindura ururimi atindagera kuri bine iniza nyabyiri za Raja Casablanca nizihe zishoboka abafatanyabikorwa batatu ba ekipe ya Rayon Sport nabahe umunyagine waciye Rayon Sport miliyoni 45 z'amanyarwanda akajya ahembwa 2,500 ninde APR Football Club ninde mukinyugiye kwiha akavagari k'amafaranga mu rukiko rw'imikino ryari saa 4 kugeza saa 7